iyi ekipe ya polisi ubona ko kabisa yongereyemo imbaraga cyangwa se yongereyemo abakinnyi rwose ubona ko bafite icyo bazatanga kinini cyane muri saison itaha y'imikino. Hanyuma ekipe ya APR yo abanyamahanga bayo ntago kabisa baratangira kwigaragaza cyane, dore ko uwo bita William Togi cyari igitego cya mbere cyangwa se yari first goal muri ekipe ya APR kabisa, imufungurira konteri cyangwa se imufungurira nyine ibindi bitego azatsinda muri ekipe. Umunyamahanga muri ekipe ya APR cyangwa se umukinnyi w'umunyamahanga ukomeje kwigaragaza cyane yitwa Mamadou kabisa. Uyu nguyu rero nawe akaba yaraye kabisa ateretsemo igitego cya kabiri ku ruhande rw'ikipe ya APR ubwo batsindwaga na polisi ibitego bitatu ku bitego bibiri kabisa. Kugeza kuri ubu ngubu cyangwa kugeza kano kanya iyi ekipe ya APR yaraye itsinzwe ibitego bitatu, iri ku mwanya wa nyuma n'amanota ndabona kabisa handitseho 0 bivuze ko kabisa nta note na rimwe ekipe ifite, hanyuma ikabizigamye ibitego bigeze kuri bibiri byonyine kabisa, akaba ari byo iyi ekipe nyine ya APR igiye yizigamye. Ekipe iyoboye urutonde rwa shampiyona yitwa Police FC kabisa, nyuma yo gutsinda ekipe ya APR yahise iyobora uru rutonde kabisa rw'iri rushanwa ryitwa inyere y'abahizi. Hanyuma ekipe ya Azam nayo kabisa ku munsi w'ejo yagayikaga cyangwa se yagarikwaga uko wayivuga kose ni kimwe n'ubundi, yaragaritswe iranagayika yagayikaga rero kabisa imbere y'ikipe ya AS Kigali. Ikipe y'abanyamujyi kabisa yaje kuba itsinda ekipe ya Azam ku munsi w'ejo nyine mbere y'uko ekipe ya APR na polisi bikina, hari habanjemo ekipe ya Azam ndetse na AS Kigali kabisa. Igitego kimwe cya Rudasingwa Prince nicyo cyatandukanyije izi mpande zombi hagati y'ikipe ya Azam ndetse n'ikipe ya AS Kigali. Hanyuma iyi ekipe ya APR ku munsi w'ejo bifite aho bihuriye n'ikipe ya APR kuko hari urubanza ruregwamo abanyamakuru bagenzi bacu ndetse n'abasirikare ndetse n'abandi basivili basanzwe kabisa rwari gusomwa ku munsi w'ejo, ariko kubera kabisa ngo impamvu zikomeye cyane kubera dosiye yabo bataramu ngo iremereye cyane, iremereye ngo byatumye uru rubanza rusubikwa kubera impamvu ngo nukubera ko dosiye yabo bataramu ngo ireremereye cyane, niyo mpamvu uru rubanza rwasubizwe. Ubwo rero abo bataramu kabisa ni ukubasengera cyane kugira ngo mu by'ukuri bazabicike, kuko urumva ko ibintu birakomeye cyane. Nimba dosiye yabo iremereye cyane ku rwego rw'uko umunsi w'isomwa ry'urubanza usubikwa kugira ngo iyo dosiye bongere bayigeho neza, urumva ko mu by'ukuri ibintu bikomeye cyane. Hanyuma kabisa rero ubwo tukiri muri ekipe ya APR, amakuru y'ibihuha cyangwa se amwe mu makuru y'ibihuha ari kuvugwa kabisa hano hanze, ariko cyane cyane ku bantu bafite bahuriye na Mukeba. Ubwo Mukeba bavuga ni Rayon Sport. Amakuru y'ibihuha rero kabisa ari kuvugwa ari gusakazwa na bamwe mu bantu bafite ahantu bahuriye n'ikipe ya Rayon Sport, nuko mu by'ukuri ngo uwo bita Jangwanovic cyangwa se Mugisha Frank ariko uzwi cyane na Jangwani. Amakuru y'ibihuha rero aravuga ko mu by'ukuri ngo uyu mutaramu ngo yaba atazongera kuvugira abafana b'ikipe ya APR. Ubwo rero reka dukomeze duperereze kabisa tuze kumva ukuntu ibintu bimeze, ariko njye ndacyahamya ko ari amakuru y'ibihuha kuko nyir'ubwite sa Jangwanovic ahantu ari kondisiyo arimo kano kanya nta kintu na kimwe kabisa yigeze abitangazaho, dore ko nawe kabisa ari umwe mu basivili bafunganwe n'abasirikare kabisa kuri dosiye yo kuribwa cyangwa se yo kwibwa k'umutungo wa Minadefu muri rusange. Hanyuma reka tubashimire cyane naho ku munsi w'ejo n'ubundi nk'aya masaha kabisa mukomeze mukurikire gahunda za 90 n'ibice birindwi Magic FM. Hanyuma ubwo naho ku munsi w'ejo mukomeze mugire ibihe byiza.